ahagana mu masaha mu gitondo mu mudugudu wa Kavu mu kagari ka Mwenda hani mu murenge wa Mbuyeho mu karere ka Ruhango. Humvikanye inkuru y'inca mugongo y'umusore wishe mushiki we bavukana mu nda. Intandaro y'aya makimbirane yabaye kwa bashwa n'isuka. Uyu musore aza gufata umwanzuro gayitse ngakubita igipfunsi mushiki we maze birangira hasize ubuzima. Bone Frida Mukangango ni nyina waba bana mu gahinda kenshi yababajwe nuko umwana yibyariye yamwiciye imfura ye yabyaye akibaza hasigaye hakamuyobera ngo kugezana n'ubu ntagarabyiyumvisha kubona mu bana barindwi yabyaye umwe yishwe na musaza we bavukanaga bikarangira mwiciye imfura. Ikibazo nahoye nacyo umwana wanjye warwanye n'undi umwarapfa narababyaye uwo mukobwa n'imfura yanjye umusaza we ariko ni impanuka yagize ntabwo bari basanzwe batongana nta nicyo banapfaga rwose asa 11 n'igice ubwo abanyeshuri bavuye kwiga mbese araza abwira umusaza wati nagira ngo impera suka ejo nzahinga turamubwira ati rwose isuka ntayo ngo hanange ejo nzahinga ariko mama Jire rwose wababareye kuno arongera abisubira none muhungu ko yagize umujinya zo kugira umujinya araza aramufata bazo kumufata kubera ko ni umusore mbese amurusha imbaraga ubwo muhungu mbese aramufata baragundagurana abayikubise uruhande rw'umuvure nyamara agahanga yakubise ku muvure ubwo muhungu agira gutya amujya hejuru amukubita ikofe rya mbere rya kabiri atereye mama Jire atereka nkureka nako umwana wanjye mbese ndamwegura nyamuhaye amazi ntiyashobora kuyanywa ubwo noneho mutoba bagiye kuyizana yo kubona mbona umuntu ahisapfa nanone asaba ubutabera ko umuhungu we yarekurwa nubwo ngo yaje kwica mushiki we ari kavuga yuko ngo atari yabigambiriye dore ko ngo nta namakimbirane bagiranaga ngahubwo urupfu rw'uyu mushiki we ngarufata nk'impanuka yabaye yo kugira ngo uyu musore yice mushiki we ubuyobozi ni bwo bazabikora none se kaze nawe rero mu byeyi pese uri mu byeyi ugiye buri gihe akora ni yakosheje ntabwo yagakozeza mpana ubwo muri umuntu we umukurikira yavuze atari ko tuyama ati rwose ukubona hari ubwo ujye ubona ngira amahane cyangwa ati nubwo ndakara ati ntabwo namara karwana undi ati rwose nanjye n'impanuka zimbayeho ati nanjye sinashaka kugira ngo abe yapfa si mushiki wacu se bamwe mu baturage nabo baganiraga na BTN TV nabo bavuga ko ngo uyu musore yarasanzwe abana neza na mushiki we ngo ariko nanone bakibaza impamvu yamukubise ikofe maze bikarangira hasize ubuzima bose babikoreye n'umujinya nta nyangane yari ihari nta yari ihari njyewe kuko nibaza rwose ndumva yanataha mukamuzana akagera mu rugo bose nicyo kintu musabira nta kindi urakoze cyane ihimbana niwe nta mbaraga mfite ni nko makaruru abaturage barahari bampurure baze bamfasha icyo kibazo nicyo kintu uwo muti nabona benshi nuko buri muntu wese uri hano abonye hari umuntu mushyamirana n'undi kandi akabaza yuko byamuvira mu ingaruka yabasha kubakiranura hakiri kare buriya ukumiriye icyaha kitaraba ntanubwo byakugiraho ingaruka ariko natwe tuzajya tubaha abahano tubabwira tuti murebe ibyabaye kwa kanaka muramenye ntimuzarwane muramenye uzajya agira icyo apfa n'undi ajya amuharira cyangwa mukibwira umubyeyi wanyu akibakiranureho nuko twumva byajya bigenda ntabwo twifuza ko twajya duhora dufite intimba n'agahinda duhora mu mibabaro ngo twapfushije abana bacu bicaye babo bava indi imwe ntabwo aribyo twifuza nta nubwo aribyo dusaba Kayitare Weraris ni umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mbuye ku murongo wa telefone na wagana na BTN TV uyu musore wishe mushiki we we bapfuye yuko uyu mushiki we yaramutwara isuka agiye guhinga maze ngo musaza we ngamukubita ikofe maze mushiki we ahita asiga ubuzima mu by'ukuri ni urupfu nakwita ko rutunguranye kuko bisa nkaho bitagambire kuko uyu mudamu witwa Muhimpundu Jeannette yagiye iwabo mu rugo ko ntabwo ari hasanzwe abafite aho atuye agiye mu rugo iwabo gutira isuka ahageze hasanga musaza witwa Tuyambaze Simon haza kuvamo rero gufatana basa nkaho batangiye kurwana gufatana rero uwo mudamu yikubita hasi asa nk'ukubise umutwe hari ndakeka bagaragaza ko ashaka ko yakubise
umva ko mvo kumuvure hanyuma rero nyuma baje kureba baje kugusa nkaho navuga ko abaturage bakwiye kumvikana mu byukuri n'uwaba afite ikibazo ntashaka kwikemura mu buryo bw'ingufu cyangwa se mu kukikemura ibi nanone ntagahomamunwa kabereye mu murenge wa Mbuye kumva abana bonse ibere rimwe barwanira isuka ibyaje gutuma uyu musore akubita igipfunsi mushiki we maze mushiki we agahita asiga ubuzima gusa nanone uyu musore yaje gushyikirizwa inzego z'umutekano kugeza aya magingo akaba afungiye kuri sitasiyo ya Ribu ikorera mu murenge wa Ruhango iyi ni BTN TV ngendi mahoro Samsoni unkuru yo gahomamunwa y'umusore wishe mushiki we bapfuye isuka aha ni mu mudugudu wa Kavumu ni mu murenge wa Mbuye ni mu karere ka Ruhango mu ntara ya Majyepfo. Mumbabarire iyo ninjiye muri iki kibazo so buri gihe cy'ubuhemu nakorewe na Cogebanque ikagurisha umutungo wanjye ntari nagatangira no gukora nicyo kimbabaza cyane. Amarira n'agahinda ni byose kuri uyu muturage witwa Rutagengwa Ben utuye mu karere ka Rwamagana ho mu murenge wa Muyumbu biturutse kutitwa kagambane yakorewe na banki ya Cogebanque bikaza kurangira imwangaje nk'uko asobanura iby'iki kibazo. Ikibazo mfitanye na Cogebanque cyatangiye muri itariki 11 z'ukwezi kwa kabiri 2013 aho nabandikiye ibaruwa ibasaba amafaranga y'inguzanyo angana na miliyoni 20. Nari ngiye gukoresha umushinga wa hoteli igikondo ahitwa Imburabuturo. Noneho mbandikira ibaruwa mbasaba ayo mafaranga y'inguzanyo yarayo kongera espace na parking. Noneho amafaranga barayanyemerera, bamaze kuyanyemerera mu kuyampa havukamo ibibazo nange ubwanjye ntazi uburyo byaje. Amafaranga batangira kuyampa barayanyemerera batangira kuyampa ariko noneho bankorera ibintu nakwita ko ari nk'uburiganya. Ubwo buriganya buteye gutya kubona naranditse ibaruwa isaba amafaranga miliyoni 20 barangiza mu gutegura contract bagategura contract eshatu muri credit imwe sinabashije kumenya ibyo ari byo nababajije impamvu bambwira yuko ngo nta kintu ngo bitwaye ngo ariko babikora ariko nza gutangazwa nuko hajemo impaka tugarinye inkiko basobanuye ko izi contract mureba ari credit zitandukanye. Noneho hakaba n'ikindi kibazo gikomeye bategura contract barangije nyuma yaho amafaranga ntago baje kuyampa yose nkuko bari baye nayatse kandi bari bayampaye batangiye kuyampa mu byiciro nkuko byigaragaza muri zo. Ubwo rero hagati aho ngaho Cogebanque imaze kurangiza amafaranga bagombaga kumpa bayishyuye batangiye procedure zo guteza cyamunara mu buryo ntazi ubwo aribwo bazi wanjye bigabizi wanjye mu buryo bunyuranyije n'amategeko nta mpapuro z'ukiko bafite rwo kuza kuvogera iwanjye. Ari abakozi ba Cogebanque baje baraza binjira iwanjye ngo baje gukora expertise ya evaluation y'ibintu n'inzu binjiyemo birukana umuzamu wanjye barangije gukora ibyo bakoraga sinzi ibyo ari byo bahita bashyiraho umurinzi umusekirite. Umusekirite yamazeho igihe cy'umwaka wose ntafite uburenganzira bwo kwinjira mu mutungo wanjye ntafite uburenganzira bwo kwinjira iwanjye yewe no gukura ikintu icyo aricyo cyose iwanjye kandi nta mategeko yerekeranye n'urubanza rwabayeho ngo habeho ifatirwa ry'umutungo wanjye. Ibintu byose byari muri iyo nzu Cogebanque yarabigumanye iteza cyamunara inzu yanjye yari ifite agaciro ka miliyoni 80 bayiteza miliyoni 15 ngo n'ibihumbi 250.
akomeza agaragaza ko n'ubu ibanki ikomeje kumugenda akaba bigaragaza biturutse ku rubanza bari bafitanye kuri uyu munsi bikaza kurangira urubanza rusubitswe akaba ari ahera asaba ko yakagombye kurenganurwa n'inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashya ngo kuko atagize igikorwa azakomeza kugenda arenganywa. Yewe rero impamvu icyo nsaba muri rusange, uru rubanza bari barushyize ku itariki ya mbere uyu munsi saa yine ko aribwo ruburanishwa. Tuhageze dusanga abacamanza bari baruburanishije harimo n'ibintu bitameze neza muri rusange, ari naho mpera ntabaza dusanga ari we wongeye kurufata ngo aruburanishe. Umwunganizi wanjye arabyanga, abyanze basa asaba yuko rwahabwa iyindi nteko itararuburanishije ko mu rwego rw'amategeko ibyo bintu bitemewe ko umucamanza yaburanisha urubanza yaburanishije kandi yari yamaze kurwinjiramo ugiye kuruburanisha. Akaba ariyo mpungenge nagize nanaheraho ntabaza ko ubutabera bw'u Rwanda bwa leta y'u Rwanda nizera kandi nzi yuko bukoresha ukuri mu kurenganura abarengana, ntabaza usaba ko ntazongera gukorerwa akarengane nk'ako nakorewe. Kuba noneho ubu navuga ko wakoranye na banki isa nkaho yo iguhemukira kandi wari wayizeye, ibi biramutse bikemutse wazongera kugira icyizere cyo gukorana na banki? Biragoye kubera ko orede bamaze kumpindura mu mutima, bamaze kumpindura mu mutima ku buryo aya mabanka nari nzi yuko ari banka zishobora kutarenganya umuntu, ariko birababaje cyane nta nubwo ari kuri kesi yanjye ngenyine ngenda numva bagenzi banjye hirya no hino. Ibi ni ibintu dusaba nyakubahwa Perezida wa Repubulika yuko nk'uko ahwe adahwema kuvuganira abaturage be b'iki gihugu cy'u Rwanda, barebe cyane n'abantu bashinga amategeko ku bintu byerekeranye n'amategeko arebana n'amabanki. Ni mu gihe ubwo twateguraga inkuru twaje kuvugisha umwe mu bayobozi ba Cogebanque kuri iki kibazo, atubwira yuko agiye kuduha nimero z'ushobora kuba yadufasha we ntacyo ashobora kuba yakivugaho. Okay, nta kibazo, ndasaba kwegeranya amakuru tukamenya aho oya. Nta kibazo, ndatambe gundi kuko tumuhereza nimero ya telefone nanone ndangiza ngo nayimereye byose biri kumwe. Gusa ubwo twateguraga inkuru byarinze birangiriza nimero atarazitwoherereza, si uyu muturage wenyine ugaragaje ko akomeje kugenda ahohoterwa n'abanki, dore ko no mu minsi yashize nabwo hagaragaye bamwe mu baturage bakomeje kugenda bashyira amajwi abejuru bagaragaza yuko bakomeje kugenda basiragizwa n'izi banki. Ukaba wakibaza iki kibazo kizakemukira cy'amabanki akomeje kugenda ahemukira abakiriya bayo, mu gihe mu minsi yashize ari abakiriya bahemukiraga amabanki kizakemukira bikakuyobera?